Apfiraho. Ati mu bukuru wanjye byari bishimishije. Oya, kizamo icumu, turitse moteri y'indege, yaka indege irangije tayari. Kovu n'abasirikare bose. Tayari. Natasha ntabwo yasiga murumuna we. Fata umutaka, akurikira mu kirere. Nakubwiye bahise Black Widow kuri 6 ku giti uragesha ukwezi kose aracyenda premiere for real. Natasha Romanoff acaho shaka murumuna we, nyina na se ntibazi bari he. Mfite umutaka natangire. Nakubwira cyenda premiere, wumva warabonye Captain America zose bari Avengers, ucikwa Black Widow ideya tudeya ndamwambara tayari. Mfite umutaka umwe nawumwambika nka murumuna we. Nawufungura bawumanukiremo. Mana ishimwe, n'uru bararurukotse. Ataca akiri aho, kumbe Antonia aracyari inyuma, ntambara ntabwo irarangira. Ayayayayayaya, sose yajyagwamo inshishi. Gira urugendo rwiza, ekura murumuna we. Ntambara ni iya babiri. Antonio bamutumye na wundi ni Black Widow bana y'inkota nawe filime irahawe. Nakubwira cyangwa premiere, wumva barambarana, baracyari mu birere. Sinzi ariko birahera he, baza bagundagurana. Fungura umutaka, begereye ubutaka, barika nabi, barasenuka, barika nabi. Antonio arihambura, avana mu mutaka. Musenzi sha we yahawe commande yo kwica Natasha, ntabwo ubwenge buragaruka. Okay, Tasha nawe ni umufungamutwe, reka tubikore. Vana inkota raka Natasha Romanoff raka ubwo arabangutse itunga inkota. Ntabwo nshaka guhangana nawe bwa kabiri, bwa mbere yamufunguriye icyumba birahagije. Iri inkota hasi kirangije. Natasha nawe yumva nabi na paramira, afungura ya kasike, ya masike jya hasi. Kobwa humeka umwuka usanzwe ni Antonia, kumbe ya synthetic gas nanjye aza yikurura raka Natasha kamumenera mu maso, nawe agarura ubwenge.